impumuro mbi ku mubiri. Impumuro mbi ku mubiri, osmidrosis cyangwa bromidrosis, ni impumuro itari nziza umubiri ushobora gutanga igihe bakteri zisanzwe ziba ziri ku ruhu zitangiye guhinduramo ibyuya asidi. Hari n'abavuga ko ari impumuro ya za bakteri ziba ziri gukura ku ruhu, ariko mu by'ukuri n'izo bakteri ziba ziri gucagagura proteine zigahinduka asidi. Iyo umuntu ageze mu gihe cy'ubugimbi hagati y'imyaka 14 na 16 ku bakobwa ndetse 15 na 17 ku bahungu, iyo nta gikozwe iyi impumuro mbi nibwo itangira kugaragara. Muri iki gihe nibwo imvubura z'ibyuya zitangira gukora ibyuya bakteri zishobora gucagaguramo byihuse. Abibasirwa cyane n'impumuro mbi ni abantu babyibushye bidasanzwe, abarya cyane ibiri mu rusenda, kimwe n'abafite indwara zimwe na zimwe nka diabete. Abandi bakunda kwibasirwa n'impumuro mbi ni abantu bakunda kubira ibyuya cyane, gusa kuri bo ntibikunze kubaho kubera umunyu mwinshi uba uri mu byuya basohora, bityo bakteri ntizibashe gukora neza. Ku rundi ruhande ariko, biterwa n'aho umuntu abira ibyuya byinshi ndetse n'imvubura zibikora aho ziri mu mubiri. Reka dukomeze ikiganiro turebera hamwe ikintu gitera impumuro mbi ku mubiri. Ubusanzwe icyuya ku bantu nta mpumuro kigira. Impumuro iboneka iterwa na bakteri zabaye nyinshi mu byuya, nuko zigatangira guhindura imikorere isanzwe y'umubiri. Ibice bikunda kugaragaramo iki kibazo cyane ni ibirenge, mu kwaha ndetse no mu myanya ndangagitsina. Ibindi bice bikunda kugaragaramo iki kibazo ni ahantu hose hari umusatsi, mu kibuno, mu mukondo, mu ntege na gake cyane ku ruhu muri rusange. Impumuro y'umuntu iba yihariye kandi ari nziza, ndetse inakoreshwa urugero n'imbwa cyangwa n'indi nyamaswa mu gutandukanya abantu. Buri muntu wese afite impumuro yihariye kandi ishobora guterwa cyangwa igahindurwa n'ibyarya, igitsina cye, imibereho ye muri rusange ndetse n'imiti ashobora kuba ari gufata. Reka dukomeze ikiganiro turebera hamwe ibintu bitera kunuka ibirenge. Urebye muri rusange abantu benshi bambara inkweto zifunze n'amasogisi, bityo ntibyorohera ibyuya gusohoka. Ibi biha icyuho za bakteri zitangira gucagagura ibitanga impumuro mbi. Iyo ibirenge bitose cyangwa birimo amazi ukambaraho inkweto n'amasogisi, bishobora no gutuma imiyege nayo itangira kuhakurira, nuko bigatanga impumuro mbi. Reka dukomereze ikiganiro ku buryo bavura impumuro mbi ku mubiri. Inshuro nyinshi mu gihe ufite impumuro mbi si ngombwa kugana kwa muganga. Mu gihe ubwawe cyangwa se undi abikubwiye ko uhumura nabi, hari ibyo wakwikorera ubwawe ukaba wahindura iyo mpumuro mbi. Ese ni ryari ugomba kugana kwa muganga? Hari indwara zimwe na zimwe zihindura impumuro isanzwe y'umubiri, zikaba zanahindura uburyo ubira ibyuya. Urugero ni indwara yo gukura gukabije kw'imvubura za thyroid izwi nka hyperthyroidism na menopause, bishobora gutuma ubira ibyuya cyane. Mu gihe indwara z'umwijima, impyiko na diabete zihindura uburyo ubira ibyuya, nazo zishobora gutuma impumuro yawe ihinduka. Ni ngombwa kugana kwa muganga mu gihe utangiye kubira ibyuya cyane ninjoro kandi uryamye. Ni ngombwa kugana kwa muganga mu gihe ubona ubira ibyuya cyane nta mpamvu igaragara ibiteye. Ni ngombwa kugana kwa muganga mu gihe ibyuya byawe ubona bikabije cyane ku buryo bikubuza gukora ibintu bimwe na bimwe. Ni ngombwa kugana kwa muganga mu gihe ibyuya byawe wumva bikonje.
Ugomba kandi kugana kwa muganga mu gihe uhumura bidasanzwe nko kumva uhumura neza cyane ufite impumuro nk'iy'imbuto iba kenshi biba byerekana ko ushobora kuba urwaye diabete. Ikindi kandi nuko bitewe n'uburozi bwinshi buba bugenda mu mubiri abarwaye b'indwara z'umwijima n'impyiko bashobora guhumura nk'ikintu kiri gushya. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose Facebook, Instagram ndetse na Twitter ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri ngingo ndetse nizindi twabagejejeho nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.